Haleluya, haleluya, icyubahiro n'ikibi cy'Imana yacu, izina ry'Uwiteka nirikomeze kwamamara mu mahanga yose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa gatanu, tariki ni 27, ukwezi ko ni ukwa gatatu, umwaka ni 2026. Uwiteka uyu munsi agiranye isezerano nawe ryo kukurwanirira intambara zose zari ziri imbere y'ubuzima bwawe. Uwiteka arakurwaniriye, tuza umutima ibyo byakunanizaga Uwiteka arabinanije. Ntambara zari zikuri impande n'impande zose Uwiteka azigijeyo, ntabwo uzongera kuzibona ukundi. Uyu munsi turasoma mu gitabo cyo Kuva, ibice byaho ni 23, turasoma n'umurongo wa 25. Haranditse ngo, kandi muzakorere Uwiteka Imana yanyu, nayo izabaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Mu gihugu cy'amata, mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda, ntawe uzagumbaha. Umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse. Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere, nirukana abantu uzageramo bose, ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu. Nzohereza amavubi akujya imbere, yirukane abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe. Sinzabirukana imbere yawe mu mwaka umwe, kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare. Inyamaswa zo mu ishyamba zigakwira zikagutera, ahubwo nzabirukana imbere yawe ni ruto ni ruto, ngeze aho uzagwiriza ukazungura icyo gihugu. Imana y'amahoro ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Uwiteka, izina ry'Imana yacu nirishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo Kuva riravuga ngo, kandi muzakorere Uwiteka Imana yanyu, nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe, kandi nzakura indwara hagati muri mwe. Haleluya! Imana iravuze ngo ikuye indwara hagati mu mubiri wawe, ikuye indwara hagati mu muryango wawe, ikuye indwara hagati mu rugo rwawe. Imana iravuze ngo irakurwaniriye. Imana iravuze ngo ikubereye Imana. Imana iravuze ngo ikubereye umurengezi, kandi Imana iravuze ngo ikubereye umutabazi. Witinya, kuko Uwiteka Nyiringabo umucunguzi wawe arakurengeye kandi arakurwaniriye, kandi akubambiye amahema rwose. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Azakura indwara, azakura indwara. Imana y'amahoro itugirire neza. Azakura indwara hagati muri mwe. Mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda. Umva yewe wari utwite nonaha, wari ufite ubwoba, Satani amaze iminsi agutera ubwoba ngo inda yawe izavamo, ryamusinzire. Ntabwo inda yawe izavamo, kuko Uwiteka yivuzeho. Avuze ngo ntabwo uzigera uvanamo inda, kandi ntawe uzagumbaha. Wari ufite ikibazo cyo kubona urubyaro, utegereje imyaka myinshi, urindiriye imyaka myinshi. Itegure gutwita, itegure kwakira umwana mu nda yawe, itegure gukikira. Umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse. Oh, haleluya, haleluya! Hari umwuka wajya kugutera ubwoba, kubwira ko ugiye gupfa ukenyutse, umwuka ukubwira yuko bigiye kukuyobera. Uyu mwuka waguteraga ubwoba, haleluya, uzapfa udakenyutse. Umva, none havuga ngo sinzapfa nzarama, niko Imana ivuze. Iravuze ngo uzapfa udakenyutse. Uyu munsi Imana igiranye nawe isezerano, uyu munsi Imana igiranye nawe indahiro. Iravuze ngo iminsi yawe izayisohoza neza, uzinjira mu mva yawe udakenyutse rwose. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana.
maze hera kuvuge ngo sinzapfa nzarama, nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere. Oh haleluya! Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere. Imana yohereje igitinyiro ku buzima bwawe. Imana yohereje igitinyiro. Hari igisuzuguriro kimaze igihe kikuriho, hari uburetwa, kugawa no kutemerwa no kudakundwa, ariko Uwiteka none yohereje igitinyiro. Oh Imana ishimwe! Imana yohereje igitinyiro ku buzima bwawe. Akira gutinywa. Abantu bamaze igihe bagusuzugura, bagufasheho ijambo. Abantu bamaze igihe bakubona nk'umuntu udashobotse, nawe wakwireba ukabona koko ntushobotse, ariko Imana yo yohereje igitinyiro. Haleluya! Yohereje igitinyiro mu buzima bwawe. Imana yohereje igitinyiro. Ugiye kugira igitinyiro mu muryango wawe, mu nzira ugenda Imana igushyizeho igitinyiro. Ntawe uzapfa kongera kumenyera izina ryawe uko yibone, kuko Imana igushyizeho igitinyiro cyayo. Imana ishimwe! Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ngo nirukane abantu uzageramo bose, ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu. Imana yirukanye ababisha bawe bose. Hari abantu bari inyuma y'ubuzima bwawe, ariko abo ngabo bose ugiye kubashaka ubabure. Hari inama zajyaga zikorwa kugira ngo abantu bakurwanye, bakagambana ndetse bagakora byinshi bibi ku buzima bwawe, ariko Imana abo bantu irabatatanyije. Ni kwivuze ngo ntuma ababisha bawe baguha ibitugu. Nzohereza amavuba kujya imbere. Umva ariko Imana ntijya ibura abirwanisha. Yavuze ngo nzohereza amavuba kujya imbere. Amavubi yohereza n'amavubi akaza akarwana urugamba. Umva nkubwire, Imana iravuze. Mu yandi magambo, urugamba urimo urwana ntabwo ari urwawe, ruharira Imana. Urwo rugamba wari urimo urarwana ruharira Imana, yo izirwane. Reka Imana izikurwanirire. Urugamba warwanaga ruharira Imana, yo ubwayo izirwane. Reka Imana izikurwanirire. Reka Imana iziguhagarareho. Reka Imana izikubera Imana. Reka Imana izihagararane nawe, izibe mu ruhande rwawe. Imana ize, reka Imana ize. Imana yo ize yirwanirire, ize yigwatirize, kuko ari Imana ishobora byose. Imana ize yigwatirize, iraje. Ize mu buzima bwawe, ize yo ubwayo yikore. Izohereza amavubi. Ntigira ingabo nyinshi. Imana igira ingabo nyinshi zirenze uko wowe ubitekereza. Urugamba warwanaga, genda uryamusinzire, ihagararire gusa, Uwiteka kurwanirira. Ravuze ngo azohereza amavubi yirukane abaheta abahivye baba we. Imana y'amahoro ishimwe. Oh haleluya! Byukuri abagirane koko umucyo wawuje. Mana ndagushima kuri Imana igivuga bikaba. Uri Imana igiturwanirira, ukatureberaho tutareba. Zonima shando wiribirifa. Uri Imana igitureberaho tutareba. Ndasenze nsengera buri muntu wese wumvishije iri sengesho, wumvishije iyi byukura bagirane. Mana reka umurwanirire. Yari afite intambara, yari afite ibibazo, yari afite ababisha barimo baramugambanira. Abantu bari baramushyizeho igisuzuguriro, ariko uyu muntu umushyireho igitinyiro. Ndamusengera mu izina rya Yesu. Ndasengera uyu muntu wari ufite ubwoba bw'uko azabyara umwana upfuye, bw'uko inda yizavamo. Uyu muntu umurwanirire. Mubera Imana, mubera umurengezi, mubera umutabazi. Ba mu ruhande rwe Papa, ba mu ruhande rwe Jehova, ba mu ruhande rwe Kristo, ba mu ruhande rwe murengezi w'ubugingo, ba mu ruhande rwe nyaguhora ku ngoma. Imana ba mu ruhande rwe. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana itananirwa, uri Imana idatsindwa. Hirya yawe nta yindi Mana. Nyemerera ukuboko kwawe kwiza kw'imbaraga gukora ibikomeye. Nyemerera gukomera kwawe Mwami uko ariko kugaragara, kuko uri Imana igira neza. Reka ukomeze kwiyerekana, reka ukomeze kwigaragaza, reka ukomeze kwitamurura, ukomeze guhindura ibyanze guhinduka, ukomeze guca inzira aho zitari ziri. Ndagushima ko uyu munsi wa gatanu ugiranye isezerano n'abantu bawe, ugiranye isezerano n'ubwoko bwawe, ugiranye isezerano n'abakubashye, ugiranye isezerano rishya ryo kubarwanirira, ryo kubabera Imana no kubabera umurengezi. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Ndagushimye ko urwanya intambara iz'abantu batari bubashe kwirwanirira, urazibarwaniriye. Icyubahiro n'ikibi cyawe urakoze Kristo. Amen.
Imana iguha umugisha wowe ugiye gufata rino sengesho ryoherereza abantu 5, ryoherereza inshuti zawe, ohereza rino sengesho rigere ku nshuti zawe, rigere ku bantu, umuntu wese rimugereho, iri sengesho rimwoherereze nawe asenga, Imana imurwanire ijambo. Ariko Mana ndafashijwe uyu munsi, haleluya. Ukibikora Imana iguha umugisha, ukibikora Imana ikugirire neza, ukibikora Imana ikwagurira imbago. Kora subscribe niba utarayikora, kanda subscribe uyikore rwose, Imana iguha umugisha ukiyikora. Wowe kanda like, comment ni ingenzi. Wakira ubutsinzi bushya, wakira ubuzima bushya, kandi wakire gukurwaho gukenyuka mu izina rya Yesu. Ntabwo tuzapfa tuzarama. Jya muri comment wandika muti sinzapfa nzarama, kuko Imana igukuyeho gukenyuka. Habwa umugisha n'Imana, kuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe. Shalom, shalom.